Tom ntagira umuntu murakarira cyane ya yavuze yibagiwe ko ari umushakashatsi avuga atashakashatse donc abantu bamuba bagerageze kumwumva ntibamurakarire cyane nimba umuntu yanzwe do a a z uko umbwiye ko ari undi muntu wanzwe mu Rwanda kumurusha byangora nese ahuye byari ikibazo nibaza nta kibazo mutera kuba yanzwe n'abantu ya fashe umwanzuro wo gutangaza ibintu atabanje kubikora ubusesenguzi n'ubucukumbuzi bwimbitse nongeye kubashimira bakunzi ba Quest TV nshima mwese muduhe inama ibitekerezo mukomeza kudukurikira kandi mukatwereka yuko mukunda ibiganiro byacu uyu munsi turi kumwe na Apotre Mutabazi ngira ngo mu buryo butandukanye niko dusanzwe tuganira nk'umuvugabutumwa tukaganira nk'umwanditsi w'ibitabo dusaba ibitekerezo mu buryo runaka butandukanye ariko uyu munsi ni interview isanzwe tugiye kubaza Apotre Mutabazi hari umuntu ngira ngo ni mushyashya ariko nabonye uri guca ibintu cyane ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube nabyo byacitse witwa Yvonne Idamange iryamugwiza n'umuntu mushyashya ufite channel so n'abanyarwanda batari kuvugaho rumwe ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo uriya muntu abandi bati arahakana jenoside yakorewe abatutsi n'ibindi so mu bantu babivuze rero banamenyerewe cyane mu Rwanda harimo umuntu witwa Tom Ndahiro avuga ko ari umushakashatsi kuri jenoside ariko noneho by'umwihariko yavuze yuko Idamange aje asanga abandi bantu bahakana jenoside barimo abantu batandukanye urutonde wenda ntaza kurondora ariko muri abo ngabo hakiyongeraho n'umuntu witwa Apotre Mutabazi ubwa mbere tuganiriye ariko ngira ngo mu biganiro byose twagiranye twebwe uko tubizi ntabwo dufitemo content twavuze cyane kuri jenoside yakorewe abatutsi mbere na mbere ubwo butumwa nawe bwakugezeho bwangezeho abantu nabo bagenda babunyoherereza babaza bati ibyo bintu ni ibiki nkababwira ariko rero nanjye ibyo bintu nabibonye gutyo bati si uyu mugabo ko agiye kugutobera ahubwo se ikibazo cya mbere buriya reka mbabwire buriya mugabo ntabwo muzi tunabureye mu muhanda sinamumenye urumva ni ikibazo hari n'uwambwiye rwose w'umudogiteri wigisha muri univerisite ikomeye muri amerika arambwira ati nawe ujye kuri twita umusubizi ibyo bintu kuvuga ko tutigeze tubikumvana ndi nsa n'usubira inyuma ho gato ndareba se ninjya kuvuga kuri twitter uretse ko ntabwo intambara zo kuri twitter ari ibintu byanjye nanagira twitter iriho 100,000 ariko ntabwo nkunda kuyibwira abantu cyane no kuyiactiva ngo ikore cyane ku buryo wenda ifite abantu bayifollowinga batari benshi yanjye ariko wumve ngo abantu barambwiye ndangije ikintu kugeraho we bambwiraga bati kuki uyu muntu aguhuje n'ibi bintu mu bigaragara abantu bambwiraga ubwabo babashaga guhita babona wenda nubwo umubwiye ngo ni umushakashatsi icyo se discutable kuko ku mushakashatsi sinzi wenda nimba babitoragura ariko uko byamera kose hari ibiba bishingirwaho ariko bambwiraga wenda baba wabonaga nta kibazo afite ku bandi yavuze kuko burya ari igihe byatumye nsubira kuri buri muntu wese yavuze reka nsubiremo neza ukuntu mu magambo yo kuyabyanditse Yvonne Idamange ni mushya mu bamamaza ibitekerezo by'interahamwe mu jenoside n'iturufu ni mugenzi wa Aimable Karasira Mbavu TV Victoire Umuhoza Apotre Mutabazi Gatanazi n'abandi ngo bazagenda baduka leta nitabifatira ingamba idahagurukira guhana abapfobya jenoside banakangurira kwigomeka ku butegetsi ibyo bintu biraremereye Apotre biremereye bitewe n'uwabivuze bivuzwe se n'umuntu none se niba nkubwira ko ntamuzi ubundi abantu b'abagabo nyabagabo mu Rwanda ndabazi mba muzi nkavuga ngo uriya muntu ndamuzi
nta feri ndagirana nawe ntaramvugaho sindamuvuga ariko at least ndamuzi reka mwereke nkuru cyo kabarebe yabivuze navuga nibi afeli rakomeye kabisa ubwo nizina mfashe ohazari ry'umuntu tuba twubaha muri iki gihugu tukanabona ko nyine uriya muntu nimba ari kinavuze nuko nyine hari aho hari uburemere uri bugihe mu magambo make babyavuzwe n'umuntu nk'uwo nguwo cyangwa undi ku rwego nk'urwo ngurwo mu gifaransa baravuga kandi wenda nimba atazi igifaransa akaba ari umushakashatsi mu Rwanda byaba ari ikibazo kuri uyu gifaransa ni bilingue tuyoboye francophone mu gifaransa baravuga ngo il ne faut pas s'attaquer à quelqu'un qui n'est pas de votre taille. Niyo mpamvu nakomeje gusa n'uwanga rwose kandi no muri interview yawe sinzi icyo uri bucyure rwose ndi bwange ndi bwose n'ubwanga guhangana nawe kuko njye ntabwo nshobora kwataka umuntu tutanganya taye ntabwo ndi kwataye mu bunini ashobora no kuba wenda ari munini ko nabwo iko ntamuzi nduye sinamumenye gusa abantu nagerageje kubaza ngerageza kumenya uyu ni muntu ki uyu muntu uhangaye Apotre Mutabazi aba muntu ki cyane ko atari n'igitekerezo ushaka gufungura intambara y'amagambo kuri Mutabazi kuko ku muntu wa Mutabazi nta nubwo ntabwo na adversaire utaragafuka imvugo ari bo nagize ikibazo gikomeye kuko njyewe buriya ngira ibibazo nibaza kuko njyewe wari wabona ikipe y'abagabo iri mu marushanwa bahatana igikombe n'ikipe y'abagore hari aho wari wabibona nta bagabo bakina n'abagore abagabo bakina n'abagabo abagore bagakina n'abagore paniye zabo yari muri basket n'iziba ziri kuri metero zimwe na file zabo muri vole n'iziba ziri kuri metero zimwe uriya mugabo ni umushakashatsi Mutabazi sinigeze ndekarara ko ndi umushakashatsi ndi umufilosofe ntabwo twajya muri teri imwe naba ndengereye gusa ndaza no kumuvugiraho kugira ngo wumve ko njye ntari n'ibiryanjye ndaza kugerageza kumuvugiraho ikosa yakoze wenda azasaba imbabazi abanyarwanda azasaba imbabazi abanyarwanda ikintu cya mbere cyantunguye nabonye ari we muntu wa mbere wanzwe mu Rwanda hita nibaza ibibazo ngiye kukubaza cyangwa se ibintu nahise nibaza utubaza ariko ni utubazo nure filosofe on filosofe navuze ntiwanyereka birote zose uriya mugabo yagiye abona mu mashuri yaba yarize nubwo ntazi uko angana narangiza nkabona amanota yagiraga nuko kare n'umushakashatsi twagerageza kureba yagize mu bintu bijyanye n'amarisaje si ubundi akoresha izihe metodoloji kuko ku rundi ruhande rimwe umuntu ari umushakashatsi agomba kugaragara ko ari ibintu ibintu bya risaci ari ibintu yakamiritse kugira ngo twizere ibyo bintu aduha ko bitaduteza ikibazo wa muyobozi nubaha cyane muri iki gihugu cyangwa se urimo uwo nkunda cyane muri iki gihugu ko nubaha wa mbere ni Kagame abandi baza bakurikiraho wigeze uvuga ngo ngabo bahungu mureba muri rero barashaka gusenya FPR urasaba gusenya FPR mureba nuriya nawe ari muri abo ngabo nuriya mu bantu bameze hari umuntu usenya we yarazi ko ari kubaka bijya bibaho ariko nawe mu bantu bashobora gusa n'abazana mbese uriya muyobozi avuga ngo barashaka kwisenya hari ubwo bari muri rero bari bafashe imbunda ngo bajye muri nyungwe oya ariko rero bwati ibikorwa bari gukora ingaruka byazanira ubuyobozi zabwikoreza amaboko abiri aho ngaho nsigara n'indi kwibaza impamvu bamurebera ariko nanone buriya muri politiki bamo impamvu nyinshi kuko nakubwira nakubwiye ngo mfite impamvu nyinshi zinjyana amageragere kuba nkiri hanze ni uko leta ibona ibyungukamo kuba nguma hanze kurenza andi mageragere se tu n'undi wese uri mu buyobozi afite impamvu zamujyana amageragere kuba atarajyayo ni uko impamvu afite inyungu igihugu ari hanze kurenza amageragere nuriya nawe afite impamvu zimujyana amageragere no kuba yavuze biriya nabyo byabyo byamujyanayo
Bila dushatse amategeko ntabwo twabura amategeko rimu manura. Naje gusanguriya mugabo iyi aba bitaribujwe kwigaragambya. Abaturage bakaba bahaguruka bakavuga ati turagiye turigaragambije. Umva kanubwe. Bava kwamagana Judriva bakamanukira cyangwa se abamagana Judriva bari hariya n'abari kumwiga kumwirukana bari hano. Nasanze ari we muntu wanzwe wa mbere mu gihugu birankanga. Nono impamvu nemvuze ngo ntabagore barwana n'abagabo cyangwa se ntabagore bakina umukino n'abagabo bahatanira igihembo. Navuze ngo mutabazi code de popularité mfite mu gihugu. Hazabanza ikoreho research sumushakashatse se. Azabanza ikoreho research na wakore code de popularité ye ayikoreho research. Narangiza ubu bibende bizaza ari mu majanisha niba ari percentage arebe ekariti pirimo. Nabo nimwemerera unese urumva nawe girageza wumve. Kamera. Hari ibintu biba bita bidakwiye kandi ku rundi ruhande abanyarwanda nimba dushaka ko abantu banavuga ibitekerezo byabo sinabwira ngo iki n'izo nkurugero bari abantu bose yamuje nabo ikintu gitangaje hari ibintu byinshi tutemeranyaho nabo cyane cyane kuri kiriya yanabavuzeho ntabwo nemeranyaho nabo kuko bonagerageje kugenda nkurikira ibintu bagiye bavuga nsanga hari aho bigeze babivugisha kanwa kabo literally niryo twose nabwiraga yakoze kuko bo bigeze babivuga mu buryo bweruye kariko umuntu avuga ibintu akanabisubiramo ukabona ko abivuze adahubutse nge ntabwo nabatakira icyo kubera ko nge nubaha umuntu yagize igitekerezo cye ariko nanone nawe akakigira mu buryo bwubaha icy'abandi ariko nanone ndabibaza se uyu mugabo kuko njyari ibintu umuntu akora nkahita ntangira gukemanga ibintu bimwe na bimwe yize angahe yize hehe yagiraga amanota angahe ese umuntu nta bibazo yaba yaragize by'amato mbese uwanyereka biroteze akajya gukoresha test ya IQ akanyereka percentage ya imibare ya IQ aggregate ye akananyereka test psychologique zigaragaza ngo uyu muntu bijyanye n'amateka ese bimeze bite buri wese afite traumas buri muntu wese afite ibyo yahuye nabyo nanjye nshuro nshobora kuba mfite ni ibyanjye ndanabizi ibyanjye bishobora gutuma navuga nti nshobora kuba mfite akantu kajinga mu bijyanye na psychology kuko umuntu wese wari ufite urya imyaka 8-94 byanga bikunda hari ikintu cyamubayeho kuko yari akiri muto yari mu myaka ishobora kugira sekuse psikolojike ikaba yakwafekta mu buryo butandukanye iyo mfite ndayizi nzi niyariyo nzi n'uburyo mbana nayo ariko hari ibintu nahise nibaza byinshi ariko ndangije nsa n'umugarukira byahise bituma mfata nk'umwanzuro wo kutamwataka ubundi iyo biba ari ibintu mbona ntafite impamvu yo kumugirira impuhwe ubundi iyo njye natakanshyiraho amaguru nkashyiraho n'amaboko nkashyiraho n'amenyo n'umutwe byose ntabwo ntacyo ngusigira ubundi se ko ubundi umuntu ukunda kuvuga iyo mwatatse wataka popularite ye na credibility ye dejuriya ntayagira mbese nakataka iki ntabwo abagore ntabwo bakibahakatana igikombe n'abagabo ntabyo ndabona ari undi muntu ufite popularite nayataka ntayafite nge yayatatse kuko ndayifite none se tubwira abagabo ngo bakagutera intuza ngo amacumu aterwa abagabo none se amacumu aterwa abagabo wataka popularite y'umuntu uyifite abo yatatse bose ubarebe mu mazina bafite popularite we ntayafite hari umuntu wigeze kuntera urwenya arambwira ngo yigeze akora video kuri YouTube agira anirayike ibitoki bireba hasi 1000 ngo ntarayike n'imwe iraza ubundi umuntu ribu rwose mudufashe umuntu uzongera gukora video akagira anirayike 1000 abanyarwanda bazaba bagaragaje yuko ari ikibazo muri sosiyete muzahite mumumanura ibindi oya mumanure nta dosiye ibindi mubyigeho nyuma ubona wese abanyarwanda bakweretse ngo uyu muntu aratubangamiye uyu muntu twabuze uko tumugenza none se hari icyo baba baguhishe se kuri YouTube nta muntu wafata
kuri YouTube urabizi ko na video ya His Excellence twubaha kandi dukunda ndetse bamwe batinya urabizi ko bamwe bantu bayi gitoki kimanuka nta ubiti nta ukureye ufyonda ariko reka mukire nimba ugeza ukora ugira unlike igihumbi nje no no nkaba mfite video nje ko mfite like gusa tagira unlike byukuri ntago ikipe mamukina mu byiciro bimwe ntago uretse bikomenya mbona byahuje za Liverpool n'ikipe zo mu byiciro bya karindwi ariko bizi ko bazinyagira ibitego nka 20 rero na hari ukuntu ugira umuntu imuwe ariko rero mvuge uburyo ndamufasha kugira ngo ikosa yakoze turi covering nk'abagabo rero ubundi abagabo nyine nuko bamera yatsikiye buriya ugerageza kumufasha kugira ngo bitamu byarire ingaruka se abundi zingaruka nabwiye ngo neze nimba umuntu yanzwe do a a z kuko umbwiye ko ari undi muntu wanzwe mu Rwanda kumurusha byangora byagora nese ahubwo byari ikibazo nibaza nta kibazo mutera kuba yanzwe n'abantu kuko sigara mfite ikibazo cyo kwibaza ngo ashobora kuba yanzwe na opposition akangwa n'abari netre ko mutabaza ari netre namaze kubitangaza akangwa naya mashyaka mu Rwanda ntajya amenya ibyabamo bo ntajya amenya imirongo yayo kubera ko nyina adafite ibikorwa bigaragara hatagira unyumva nabi ya mashyaka nyina akunda iteka kuti kwiyamamaza yagira hagati agatanga amajwi rero mutabaza niyo mpamvu ntajya muri politiki njemo naba njenje nawe ngiyo nataka nabitsize kwataka nakwatakisha amaguru nkakwatakisha amaboko nkakwatakisha amenyo nkakwatakisha umutwe biki nta kintu nasigaye rero ntago ntekereza kubikora kuko ntacyo yifitiye bo mu byo twataka politika ari ntacyo afite ko unese umuntu afite popularity afite ikibundi kuko ku rundi ruhande agerageza urabona na u Rwanda ruzashaka abandi bantu ko tubafite credibility kamera tubafite lekaro nange mukubitire mukebo yashiriyemo ubunda kebo nigera moto kandi useka kandi twubashye umuntu nta biryo bishyiramo amagambo aremereye ariko uwumva bayumvise liste yanshyizeho ibyo bavuze barabivuze kandi bo babivuze babihagazeho ikintu gitangaje iteka nabonetse muri media nsa n'ugaragaza ko uvuga ibimeze nka biriya ntumva haba bikuye nimba rero atarigeze yumvise video akanshyira kuri rwa rutonde yari ari gukompromisinga akantu gato ahagazeho kitwa ubushakashatsi bisa n'ibigaragaza tubye extendinze ko hari n'ibindi bintu yita ubushakashatsi atabikurikiranye neza atabicukumbuye iyo acukumbura neza yari kubona ko mutabaza atarahirahira ngo akoreshe ijambo uvuga ngo genocide ngo ni iturufu ndikumva naba narakoze video nkavuga ngo nk'umuntu utinyuka akavuga ngo ni iturufu abikurahe ndumva hari aho nabikoze hari aryo twitangazamakuru kintu njya nkoreraho nabikoze mvugamo iryo jambo nimba mbyibuka neza so bigaragara rero ngo wenda bariya yarabumvishe njye ntiyanyumvishe none se kuki yaje kunsudira hariya kamera nk'umushakashatsi nyine kuki yaje kumpuza n'iyo team so ku rundi ruhande njye ndamushyira ndamushakira agatebo mushyiramo kajyanye nawe ariko nta mwataka oya ntago nta mwataka arababaje ntago nta mwataka ikindi aradusha n'imyaka buriya ngenzi ngira no kubaha abantu bandusha imyaka buriya bimbamo namushyira ku rutonde rw'abantu babiri bazwi nabo banzwe uretse ko bo baramurusha code de popularité bo byibuze artiste bo barayifite ariko ndavuga mu banyarwanda cyangwa mu Rwanda namushyira hamwe n'umuntu bita Judy River n'umuntu bita Charles Onana okay ndabizi ko nawe ajya bakritika ku ruhande rumwe ariko njyewe navuga ngo ndebye effect y'ibyo akora bishobora kugira ku banyarwanda ntaho byatana n'ibyo Judy River na Charles Onana every zaro cyangwa se ibyo batangaza bishobora kugira ku banyarwanda
ndabizi ko nimvuga gutyo abantu mu police baravuga ati uyu muhungu wamutwereka tukamukubita wende inkonje ndabizi ariko nje nduwo mutabaza sinza kuvuga nchaka guhengamira ku randira rwawe nje ndarehengamira ku randira rw'ibyo nemera kari ko kuri ntabwo bivuze kari ko kari kuri bo ntabwo bivuze ngo byemere nk'ukuri ntabwo bivuze ngo niko kuri guhari oya nje ibi nibyo ntekereza kandi ibyo mbona byafasha abanyarwanda so wumvishana umushyize babantu wa muyobozi yavuze ngo ibyo bakora leta itabacunze neza byazahihirika cyase bikayiteza abaturage ku rwego yahirimo Judy Lever Charles Onana Nuria Mugabo umvije kuva natangira interview nigeze mvuga izina rye nzari ndapfa ntarivuze c'est pas ma taille je m'attaque à quelqu'un de ma taille ntago rwose oya rwose ntago mwataka anituriza umuti ikindi cyatumye ntajya muri izo ntuza bango ngiye kuri Twitter muvuguruze n'ibindi nk'ibyo nuko kandi abantu bagiye banabona ko mba ntashaka gutwika ngo nshake ngo amahiti ushaka hiti ntago wa kritika abo bantu babiri ko nziko parti ni opposition ibari inyuma hari n'ugeze kunjya inama avuga ati rwose muri icyo gitabo uri kwandika rwose ukabyarawe wibavugaho ubwo rero senda bavuga iki karabashakashatsi ngiye kandi filozofi dukindira muri ligue ebyiri zitandukanye ariko nanone nshaka kugira icyo mvuga ku rundi ruhande kijyanye wenda naho binjiye mu ruhande rw'iwanjye kuko bashobora kuba barakoze ama research we never know kuko mu bintu by'ama research abamo ibintu bimwe na bimwe ugwa ku ma information ashobora kuba ari trick nibindi nk'ibyo ngibyo ibyemezo by'inkiko burya kenshi nabyo biba birimo impamvu za politike zimwe na zimwe mu rukiko ntatsinda ufite ukuri atsinda ufite ibimenyetso we never know ariko nkamwanga ngo reka ndebe kuri conclusion ba making ugasanga zibaye mbi rero ntabwo ndi muri research ariko iyo ushatse ku making a wrong conclusion reka mwiri ku rugero Charles Onana na Judy Lever they make the wrong conclusion bakora research zabo ariko baka making a wrong conclusion ndagwa mu rugero gukora babiri uretse ko Judy Lever burya ntagari for cyane nka Charles Onana ndamwumva hagaragara mugabo nawe ntemeranya nawe uzi kuvuga kuko ngiye burya ndi umuntu urespectinga abantu n'ibitekerezo byabo so ariko kuko iyo narebye mbona Charles Onana ashobora kuba afite IQ iri hejuru cyane ukuntu urigeranye ibintu na ba Judy Lever uwo wundi we ntabwo nubwo nabegerageje ariko ku rundi ruhande nanone ntabwo nanone ni nk'uko wavuga uti ngiye kugeranya imitwe ibiri y'inyeshyamba ukafata Boko Haram na FNL ukabishyira mu Boko Haram birakubita so mu by'ukuri nubwo wenda bakora bimwe ariko umwe nanone ku rundi ruhande ari hasi undi akaba hejuru naratangaye Charles Onana ahantu yageze ahantu a making a conclusion ivuga ngo research yakoze yamweretse ko genocide itateguwe navuze reka nkomeze nkwirebere ko kabisa aho uransekeje kabisa kandi ukuntu babivuga ari imbere y'amaparerema y'ibihugu by'i Burayi arimo asobanurana katsi kabe mugaba arabashije okay Judy Lever Charles Onana bafata source d'information bashaka ko wenda badafite uburyo bari buverifiye ko bise ntango nashaka kugira ngo aribo nzaho cyane kurumba abavandimwe bangira inama ngo ntazigera ngo mbataka ntumbaze iyo nama wenda ko ngiyumbwiye buriya ndagusubiza kenshi ngo okay none se nakubuza kumbwira igitekerezo cyawe bo ariko uriya mugabo we akora wrong hypothesis akora hipoteze zitarizo hipoteze burya uragakora conclusion mbi muri research ariko iyo wakoze hipoteze mbi nawe mbwira ikintu wakuramo aho kanaza gakosora gashobora kuba karamuponyotse azagakosora ari burya wenda abanyarwanda bakomeza bakamwanga ariko ngiye mutabazi sindumva mu rwango muri njye nakanga umuntu nkawe nshobora kwanga ibitekerezo by'umuntu ariko umuntu agakomeza
akakomeza kumva muryohewe no kumwumva mumva namwumva nubwo wenda ntago ndumva video ye nubwo wenda navuze ngo nange yampuje n'ibintu atarigeze yumva ibyo mvuga ariko nange ubwo navuga ngo sinigeze numva byinshi avuga ariko ari ukuntu reba Twitter z'umuntu eshanu ugahita umenya umuntu ibiri gusabwa byinshi kuri we ukabasha ku buryo iyo umuntu erega yumvisha ibintu byawe inshuro eshanu aba yarangiye kumva ibikuri mu bitekerezo buryo so nkaba rero nakibaza nina ngusubiza n'ijambo wenda wanambaza no kubyo navuze nge mbona namushya ku rwo rutonde Jude Liver Charles Onana uriya mugabo bafite ukuntu ibikorwa byabo byaba birimo ubwenge bwinshi byaba birimo ibintu bisobanura nyama yeri menshi bamwe bakora conclusion iri wrong we agakora hypothesis iri wrong uyu buryo wayobeye kuri hypothesis we ubwo nyine research material so avuga rero ngo ntago byoroshye abureka buri ku Rwanda dukeneye ikintu bitubworoherana hari jambo bajya kunda koresha ngo ubworoherane umwe n'ubwiyunge bayi no kene koroherana kuko kurikije rero imyaka uriya mugabo afite ari page ndaza kongera mu gitabo cyanjye ariko nanone ntago nayongeramo ngo ushyiremo izina rye ndongo yampa inspiration yo kuba nakongeramo agapaje cyangwa tubiri kuko hari ahantu nshaka kuvuga ngo abantu bakuze cyangwa bari bakuze mu gihe cya genocide bazafata igihe cyo gusaba abana imbabazi abantu bari bato cyane bavutse nyuma okay biri philosophique biri na idealist ntago ariko nshaka ko bikorwa as such ariko abantu bayifate nko muri iyo sense iri idealist et philosophique kubera iki abantu bakuze basa n'abashaka kuzana ibibazo byabo bananiwe guhendorenga bya bindi bavuga ngo urubanza rurakunanuka ruraga umwana basa n'abashaka kuraga ibibazo psychologique ibibazo intellectual donc ibintu batabashije guhendorenga no gukemura bagasa n'ababi transferinga ku bakiri batoya rero nkavuga ngo reka nizere ko wenda yaganiye n'abantu bakambwira ati na mutabazi buriya ibyo avuga ni nka bakanaka keretse wenda niba umuntu uvuze ko hari inyangabirama mu buyobozi zirwa zitwiba inyangabirama mu buyobozi zifata imyanzuro bitari neza nimba kuvuga gutyo bibabaye icyaha ariko nanone kibaye cyo wakita uko kiri ntago wakita ne guhakana genocide ariko nanone mu buryo message ye yanditse kongera ngasa n'ugaruka ku rundi ruhande ese yakombinye ibintu bibiri wenda bari yabandi bari babihuriyeho uko abitekereza mutwe we ntago mvuze mukuri kw'amategeko na ribu wenda ariyo ibishinzwe kuri uyu mugabo ameze nk'uwate kudeta ribu warabibonye cyangwa se ni bosi wa ribu kandi cya kintu ubundi ntago ari cyiza ariko uzi umuntu ukubwira icyo gukora bitari mu nshingano ze ubundi wakabaye mu cyaha arabwe rikajya ku ruhande ukamushyira ku ruhande ukamubwira uti muvandi aba ntushaka kumera nk'ugaragaza yuko tutazi akazi dukora kuko sinzi ariko ibintu byo gushinja umuntu icyaha runaka kandi ari urwego rushinzwe kukiba rwakimufatira rukanakimushinja kikanamuhama rufite amafaranga na bajeti rushyirwamo hakaboneka umuntu ku ruhande rw'urwo rwego usa n'uri kurutungira agatoki ngo doruriye ku ruhande rumwe iyo ngiye kunenga icyo ndavuga ariko se na natwe iyo turimo tuvuga ko tutari abadepite na muri parloma twe tuba tuvuga ibiki ndavuga ni okay ni kimwe kuri kimwe reka twubane kuri iyo ngingo ariko nimba nawe ashobora gupointinga leta umuntu itafashe mu mutwe yumva ko ari guilty ari culpable nareke n'abandi bapointinge leta ku bibazo bitakemuwe kuko umwe yahisemo gupointinga abantu batahanwe undi ahitamo gupointinga ibibazo bitakemuwe
nubwo ntabura kuvuga yuko hari abantu bahabwa butangwa bakongeraho na ngenda twavuga ngo tugiye kugaragaza ibitagenda nkumva ashyizemo n'ibindi rimwe na rimwe akavuga ibintu adafitiye amakuru yuzuye kandi biri sensible ku gihugu nyina kaba cyokoze sha sindabona umunyarwanda nubwo wenda abantu numva bavuga ngo Charles Onana ngo research yakoze ngo mapping report ngo rwose ngo biriya bintu abajya mbumva bibinca ntago mbyumva byose ariko simbura duke numva tungwa mu matwi ariko sindabona umuntu wigeze yepuza idea ye yovuga ngo yaje gusanga genocide itarateguwe siko njye bivuze ngo umusatsi kenda kumva ku mutwe ntaze kuzika abahungu bakenyeye abantu bigabo bantu babiri neza ni barangiza bige n'uyu mugabo baraza gusanga ibintu bahuriyeho ntago bakora bimwe nti bavuga bimwe ariko travail zabo n'uburyo conclusion zabo ziba zimeze uretse ko wese conclusion na hypothesis ubwaye bari ikibazo so rero ubwo navuga ngo bitaza no kuvaho bimera nkaho namwatatse burya no kwata ku muntu wabanze ukamumenya ukamenya ibyo avuga ukamenya intege nke ze ukamenya ariko kuri ako yakibeshyeho wenda nimba ariko yateranyije ibitege nubwo utakibonye yafashe igitekerezo cya negationisme arangije agihuza n'icyo kwangisha abaturage ubutegetsi my god none se ntavuga yuko abatakurikiye content zanjye uzi abantu bantutse bo muri opposition bambwira ngo mvugira leta hari n'uwanyandikiye yambwira ati najya ngukurikirana sinzongera gufollowinga ku mutima ni wenda n'ibitanu wampaga urumva abantu bagushinjije kuvugira leta we agushinjije kukwangisha abaturage leta none se ubwo ibyo bintu bibiri twemera iki reka rero nkwereke ubwo hagati yanjye nawe hari umwe wangisha abaturage leta hagati yanjye nawe hari umwe wangisha abaturage leta hagati yanjye nawe abantu bubu bajajing hagati yanjye na leta wenda abantu muri comment bandike mubona ari mutabazi nturiya mu papa ari nde wangisha ubuyobozi abaturage none se mubona ari nde umera nkaho agaragaza ko bidakora akazi kayo ndetse ni nde wangisha ubuyobozi abaturage nyine rero abanyarwanda ndagira ngo mbabwire akantu kamwe hano nsa n'usoza ariko wanambaza hari amagambo yavuzwe n'umugabo bita Kofi Annan umunyafurika wabashe kuyobora RONI cyangwa se UN yaravuze ngo we cannot wait for the government to do for governments to do it to all globalization operates on internet time governments tend to be slow moving by nature because they have to build political support for every step kwata cyongereza Kofi Annan yaravuze ngo ntago twategereza amareta yuko akora ibintu byose kuko democracy is the power of the people by the people for the people uretse kuriya mugabo mbona agira anirayike igihumbi ntarayike afite nta mwanya afite muri the power of the people because the government the democracy is the rule of the majority man reka ngwe utwe information dukeye nyine ko akazi twese dukora kazana ibintu byo gusoma ndetse ko nshaka no kumenya ibitabo yasomye hari umuntu mu cyaha kugira ngo bibaye byiza amenye ibitabo yasomye n'amateka yasomye na research methodology yaba yarabashije kugira uretse ko ibyo ntabwo babihagije ntago bihagije kuko hari ibindi babisabwa ariko ku rundi ruhande IQ ibikenewe kandi kuri icyo ngicyo Imana yanjye yo gukeka ntago rwose inyemeza yuko yabiri hejuru
ariko ubundi reka tuzabikore mu buryo bworoshye Theo bazadusifurire kwanza bazadusifurire bavuga ati tugiye gutora nkuko batora aba president uko cyaguranye yarahanganye na Museveni bavuga tugiye gutora hagati y'uriya mugabo na mutazitore w'umuntu ukunzwe n'abaturage cyane cyareka nkubwiye ayo matora sinanakiyamamaza nahita nkagereka kandi habwa ni amva ndakubita amajwi 98 hari umuntu ubugire rimwe n'igice natagira ibyago n'abamukomokaho cyangwa n'abavandimwe direct bakamukwepa ntibamukubitijwe cyangwa twajya gupimisha IQ tukava hano tukajya mu bihugu bipima IQ tukagarura resulta tukareba umuntu ufite IQ bigaragara ko IQ ni ku bantu batabizi coefficient intellectuel ni capacity y'umuntu yo kuba yakumva ibintu no kuba yafata ibintu no kuba ya processing ibintu umutwe wajera ama information atandukanye rero hari imirimo imwe n'imwe ibisaba abantu bafite IQ iri hejuru so yaravuze ngo ntabwo twategereza ama leta ko abikora byose if it is the power of the people ntabwo twa privatize ibihugu ngo tubihe ama governments globalization operates on internet time ngo buriya ibintu byo guhuza isi globalization igendera ku muvuduko wa internet ngo ari kama guverinoma yo ngo abakigenda gahoro agendera ku muvuduko wa kanyamasyo cyangwa nature muvuduko usanzwe rwose woroheje utarimo ikorana bihanga kubera yuko bagomba kubaka political support for every step ntekereza ko Fiona natabivuze atabisobanuke cyatabibona ko yagendaga mu bihugu bitandukanye kandi ifite ibibazo bitandukanye bikawe ndatuvuge yuko yanze yuko yarekera Libu kureba abafite ibyo bari kwangiza ariko uko yumvishe yuko atatererye niyumve ko ari nabumvishe ko batatererye bashobora kuba babwira leta ibitari kugenda neza reka mbabwira ikintu buriya abantu batazi muri demokarasi it's the rule of the majority n'ubutegetsi bwa nyamwishi cyangwa se bwaho nyamwishi ibyo ihengamiye ariyo mpamvu mvuga gutya buriya abadepite bashobora kugenda ntibakora akazi kabo neza wari ubizi abadepite bashobora kugenda bagafata saleri ariko ubundi Theo mbabarira umbwira ubundi abantu umuntu ugena saleri z'abadepite ninde kugira ibintu ntajya numva neza ni iteka rya perezida rishyiraho imishahara y'abayobozi bakuru b'igihugu oya ninde ninde ugena nka monta yabo yayo bahembwa ni iteka rya perezida ninde wabitekereje the man who iteka rya perezida umuntu udasida ngo wenda depite azahembwa 1,500,000 ni iteka rya perezida ukuntu bigenda iteka rinyine ninde ubatekereje iyo mibare wewe ndani ubikonfirma ariko ninde ubitekereza ngira ngo harimo kuko reka dusohoka aho ngaho wenda ntakwinjiza aho ngaho harimo minisiteri ya reka ntakwinjiza aho ngaho harimo mifotra harimo mifotra ntakwinjiza aho ngaho ahubwo mvuge ngo kuki abadepite ni intumwa za rubanda kuki imishahara yabo itemezwa na rubanda tukajya hariya tukayitora bati bayanga ijana cyangwa iry'ibiri ry'itanu cyangwa 2,000,000 mutatuvugira neza twahita dufata kugakano tukajwibura twakubitira mu mushahara bakabafite nk'ahantu banditse ngo 1,900,300 umuturage aza atera igikumwe bakwishyura ibingana n'ibyo wabavugiye ariko reka mvuge yuko kubw'impamvu za politiki nk'uko uriya hari n'abantu bajya umuntu wansare yarambwiye ngo nzabe umudepite ntabwo ni mu buzima bwanjye ikintu ntanakinisha ntabwo icyo ntagikinisha bo ariko yari yantekereje ariko narumiwe mutabazi naragowe noneho buriya abadepite baramutse badakoze akazi kabo neza Theo uzi ikintu abaturage inshingano bafite cyangwa se uburenganzira bafite byibuze bagomba kwishakamo abantu 33 33 ibyo bingana n'ingabo Gideon yahagurukanye agiye gutera abamidiyani uretse ko Imana yambwiye ngo ntabwo ndakorera ubwishyu uyu munsi ariko nomari hari impamvu Gideon yarafashe ingabo 33 abantu 33 bavuze ikitagenda mu Rwanda cyakosorwa bakivuga
ubundi abantu bavuga ari 10 bati mu bafate none se kankubaze ari abantu 33 bamwe ari kuvuga mu cyespanyol abandi ari kuvuga mu cyongereza abandi ari kuvuga mu gifaransa bari kugaragaza ibitagenda government yakora icyoretse kubikemura tumaga mu bakeya magamakeya navuga ngo nanone abaturage ntago baterereye nkuko nabatatereriyo bagaragaza ibitagenda kandi rega buryo umuturage agaragaje ibitagenda suka ibyo bavuga byose arukuri umuturage nta rwego rw'iperereza agira nta rwego rwa statistique agira ngo ruverifye amakuru we avuga ibintu kabibona kandi muri demokarasi aba ari ikintu cyiza kuko bituma umenya ibiri mu mitima y'abaturage ukamenya nuko wagena ibikorwa bagenera rero sinasoza ntavuze aya magambo murabizi ko nkunda kubaha akantu kameze nk'indyo nitekeye ya abandi tubyita quote ayo magambo iyo akoresheje utegekwa kwandikaho kari mutabazi wayanditse wayahimbye naravuze ngo when the government decide to shut down the economy of the majority or raise taxes it is the right if not the responsibility of the people to shout down their salaries accordingly and I suggest to start with MPs cause they are not even doing their job effectively ntago ndabishyira mu kinyarwanda reka tubindiraho ngaho bazi cyongereza cyase abantu bazayekora ubushakashatsi ariko magambo makeya rimwe na rimwe iyo hari urwego rutari gukora inshingano zarwo kubera ko rwashyizeho n'abaturage hari ikintu abantu batajya bamenya buriya abaministri bose barashyizweho n'abaturage mu buhe buryo abaturage bashyiraho perezida agashyiraho abaministri nimba abaturage bashyizeho perezida agashyiraho abaministri indirectement abaturage nibo bashyizeho na ministri buryo so mu by'ukuri rero nimba hari urwego rutari gukora neza abaturage bashobora guhaguruka it is their right if not their responsibility rero ntakagira umuntu ubuze umuturage kuvuga ahubwo abaturage bashaka kuvuga nibagerageze bagere ku 33 nibarangiza ariko bavuge mu buryo bwiyubashye mu buryo bese hari ukuntu muri demokarasi rimwe na rimwe bisaba ko abaturage bamwe nabo baba abanyapolitika mu mitwe yabo reka nkoreshe iryo jambo rikoze gutyo kubera yuko nanone ukurikije nk'amateka u Rwanda rufite ntago ari igihugu cyo kuvugiramo ibyo ubonye byose ukubonye kose usenya ibyo ubonye byose uzana mu logique yawe ubonye yose rimwe na rimwe ntago byadukorera nkunda kuvuga ngo la politique c'est l'art du possible c'est the art of the possible to advance a certain group of people especially on a financial level. So c'est l'art du possible pour faire avancer un peuple surtout sur le plan économique sans laisser aucun derrière. So mu byukuri rero na sanuhi na mvuga ngo mutabazi ntabwo yangisha ubutegetsi abaturage ubutegetsi ahubwo akundisha ubutegetsi abaturage. Ni ibintu navuze mu buryo donc iyaza ko yarumishe video zanjye kumushakashatsi yagombaga gufata iyo time yagombaga kumva ko iryo jambo ndigarukaho neruye so abaturage mukunda ubuyobozi abaturage nimukumve ko nimba hari abayobozi batatu bari gukora amakosa muzanga systeme yose abaturage nijyanye ntabivuga niryanye nababwira ngo mwubahirize ingamba leta yashyizeho nubwo hari ibyo tunenga mu ngamba zashyizweho ariko indiyani tugomba kuzubahiriza ariko kurundi ikindi gihe niwongera gufata ingamba bazakosore makana umuntu yaba ashaka kwangisha abaturage ubuyobozi akabubwira ibyo bukosora ahubwo ko yabuhisha ibyo bukosora kugira ngo bakomeze ahubwo yageze avuga ngo ntureba ko biri gupfa ariko ngenda azavuga ngo iki kiri gupfa hakorwa iki ngiki so numva twaganira ibintu byinshi bitandukanye abadukurikiye babyumvise kandi hari hasi muri comment hari umwanya wagenewe nyine gutanga ibitekerezo ushaka kutubwira ku nyigo twaganiriyeho wowe ubibona ute ese ubyumva gute ngira ngo ibyo twaganiriye byose ibitekerezo twagiye dusangira hari aho bavuze ati n'abaturage batubwire ari njyewe ari na Tom Ndahiro batubwire buri wese uko bamubona cyangwa ari njyewe na Tom Ndahiro dufungura amatora
yuwo babona yangisha ubutegetsi abaturage. Yeah. De dufungura amatora agaragaza waba azana ibintu bya ideology ishobora kujyana abanyarwanda ahantu habi. Cyo abantu bagatatu badutorere umuntu urushundi IQ. Thank you. Ibintu bitatu niba duha amanota yabyo urutonde rwabyo abari saca arabizi ufata sample ndabana igihumbi tukareba mu gihumbi ariko igihumbi cyamaze kuguha dislike burya nta like ufite iyo ni sample kugaragariza abanyarwanda aho bageze bagukunda. So kandi ntekereza ko leta y'u Rwanda idafite inyungu mu gukorana n'umuntu wanzwe kuri urwo rwego. Ntagifite n'ukuri nta nyungu ifite mu gukomeza kugaragaza nk'aho yabiri mu ruhande rwe. Kuko nk'urugero n'impamvu wenda ntahagurutse mutabazi ngo njye mu rukiko ntange ikirego suko nabuze ayigarama ry'urukiko suko ntari nzi ko nanatsinda ahubwo nuko bangwe se ubuyobozi bwacu bwawe muri inyuma aracya niwe muri inyuma ariko nk'ubuyobozi buvuze ngo twitandukanyije yewe we twitandukanyije na biriya binavuga yewe we wabonye ikintu cyabayeho sugira ariya ni sugira atemba igitego bantu bamanukana amasumbe bati ye bitandukanyije nawe ikirego mwese bamujyanira ibirego yakenera umwavo kuzikuburana gusa. So mu by'ukuri rero sinasoza ntavuze yuko nababajwe n'uko yafashe umwanzuro wo gutangaza ibintu atabanje kubikora ubusesenguzi n'ubucukumbuzi bwimbitse abandi wenda bashobora kuba baravuze biriya yabashinjaga njye sinigeze mbivuga ahubwo navuze iteka nsa n'umuntu byataka cyangwa se ubuza abantu kubigira no kubizo ndumva ko nibuka ko nabikoze. So rero nuvuga ngo icyo cyambabaje bivuga ngo ni gute wampuza mutabazi n'umuntu uvuga ngo genocide ni turufu iryo jambo ntabwo ryasohoka mu kanwa kanjye ndi mu cyumba cyanjye nyine nikingiranye kuko njye nkana n'abantu bafite iyo myumvire kuko njye sinjya nanga kugana n'abantu akambwira atari ko ubona batayigira turufu tugahangana mu cyumba umuriro ukarimushiriraho kandi nta muntu ubuze kumpemba nta n'umuntu nzi wenda nkeka nari kunyumviriza. So nimba rero umuntu ashatse kumuza n'ikintu njye nanga urunuka kandi akavuga ko ari umushakashatsi biba bigaragara ko atashakashatse ubwo rero agiye gutakaza na gake yarasigaranye kuko popularity yo ntayagira. So rero ako gatayito byiza k'ubushakashatsi ntagahagarareho ashakashake mbere yo kuvuga kuri mutabazi ashakashake avuga ibiki. So reka dusoreze ahangaha ngira ngo nk'uko twabivuze abantu bafite ibitekerezo kandi mukomeze mukunde ibiganiro bya Quest TV mudukurikire muduhe ibitekerezo muduhe n'inama kuko nk'ibi ni abantu batubwiye bati mutabazi musanzwe muganira mutubarize biriya bintu ko hari ahandi hantu yabitangaje tukaza rero kugira ngo n'ubundi twubahirize ibitekerezo ndetse kuko mwabimbajije urumva ko nanabasubije ngo sinigeze ntangaza yuko genocide bayikoresha nk'iturufu ndetse hari n'uwabimbajije mbonye ari umunyabwenge mu gitabo for free kandi nsanzwe mpenda cya la politique noire nanditse ku Rwanda ndamwanga imbabare usome ibintu birimo urebe point of view yanjye niyo yashyizemo ari rwase kutangara babonye ukuri kwa mutabazi cyangwa se icyavugaho mu gitabo sinabuze no kugenda ngaruka kuri ibyo bintu ngo abagerageza kugaragaza ngo ni turufu abagerageza kuvuga ibi n'ibi basigeho ntabwo ibi byatwubakira igihugu. So ntabwo nyanditse uyu munsi nicyo nanditse mbere. So Tom ntagira umuntu murakarira cyane yavuze yibagiwe ko ari umushakashatsi avuga atashakashatse donko abantu bamuba bagerageze kumwumva ntibamurakarire cyane. Urakoze cyane ndagushimira aho utaha.